urumva ibyo nteko nsubiza ndaramuka mbuza agakarito kanze umenye ko nawe tusohoka hano uteye nabi nyabusa agakecuru ni nyina wa nyoko di ibaze ko amahe minota 30 ngombe nkamugejejeho kari agakarito ahubwo simeri kari hehe ariko bunda agakarito ko mwese numva mu buryo saza bata agakarito bunda agakarito karemeke niyo wabucumbikiye muzu wafuna ngaca umva muceceke Ese biti kuri kundeba umuntu utanze. Ikirimo cyari cyo cyose nakubwiye ko kitakureba. Ikintu ucaka ni kari agakarito. Ahubwo kari hehe. Akagakarito. Netuze kirimo. Njye wenda gashaka. Rika. Kandi nuyaragashaka. Okay. Nuko ntabwo nzabintu byawe biri pe. Uratinyukansubiza gutyo ninde wundi tubana muri inzu. Kureba ukuntu ibintu byose twabigeze. Ninde wundi tubana muri inzu kurya mbwa ngo ntaguzanura. Nuko ntabwo mbizi. Ubundi se nize nshize zeruka. Urumva ibyo nteko nsubiza. Ndaramuka mbuza agakarito kanje. Umenye ko nawe tusohoka hano. I'm going to go to the house. Ikibazo cyawe cyo cyanjye? No, uri kwitwara nk'umuntu ushaka kumbya. Sugo niwe wakavuza ibyo bintu koko? Ubwo se nakurya bikamarira iki? Umva mimi, tubane ni muzaka 20. Sibyo? So. Kuri hano hakumba ntagize. Umwana wa ndabizi rwose. Ako se uyu nguye yajya bamuzika. Urumva ukomeye mu mutwe wawo. Urarebye ubona ntuzuye. Urumva wakuze rero urumva wazi. Wibeshye unkoreho. Ama ntundebira. Ntundebira. Ariko uyu mwana wanjye. Mama ubu nsuzuguje njye rero ndeka nari kumukosora. Ubwo se nk'uyu nguru urabona azatumarira iki? Dore bagenzi be burunganurwa. Ubu barashatse. Waracyara aho ngaho ni kwirirwa mu buyoga anywa ibitabi. Ejo nejo wunda zaba ari kunywa na za mugo niki ari aho ngaho gusa kwa yarangaye. Subundi waretse tukagenda ukamufungira mu nzu ukamucapa inshyi ubundi ukamushyira ku murongo. Mwana wa mureke ikosa ntabwo ari gusohora. Urumva ubu nange biba byashoboye kuko ibyo ari mu kunyereka biri mu kunkora hano. Icyo ugiye gukora ni iki? Reka ngushakire amafaranga ugende umusengere umwicaze hamwe umuganirize na mushiki wawe. Urumva dore ndabona yarapanutse ndabona sinzi uko yabaye sinzi ukumva ibyamujemo. Aya mama by'amafaranga byihore nta kibazo ngiye nzareba uburyo mukosora kandi azajya ku murongo gusa urabona ukuntu atangiye kwitwara ntago ari byo. Ubwo surabyine kubyineka ibiti ibyo ntibikiri kubikora ndakubwiye ngo agakarito kanjye nze ngasanga hano
akundi wowe giwahere inkanga wankanze ngakarito ngo ibiki ntago nzi ikintu kirimo ntaki uri kumva gatwe naba nkajyanaye naba nkatwara nkukoresha ikize hari ikintu cyawe nzi kirimo ereke ushaka kwirukana n'umuntu ntago uri ukuntu mwita ngo ndi umujura ubwo siri ko kankubwiza ukuri nge nta hantu ndi buge ntago ntaha rwose ubwo sankuye mu rugo uri kubona nagenda mvuga gute Agura tujye gukansubiza gutyo. Usi kumaze kubyembya umutwe. Ubu se ndewe nditubana muri iyi nzu. Ku buryo navuga ngo ni watwaye ku gakarito. Ni wewe wagatwaye. Uranyumva neza ndakubwiye ngo. Nze nsanga wakabaye cyangwa itusohokana. Akomimi basireka tubigisha ukuri. Ko ari we wandeze warampekaga nkiri umwana ndinze nkurangira ahangaha. Hari n'igiceri cy'atanu basi wigeze ubu uruvuga ngo nagitwaye. Hari n'icyo ugeze ubona natwaye. Ariko Kigali ni nziza koko. Ubu nsigaye mvuga nawe ukavuga amaherena washyizeho amakora wakubisemo ariko ntacyo utakoze none ndi kuvuga nawe ukavuga ndakubwiye ngo agakarito ntutakabona nze nsange nawe wasohotse uranyumva neza Mr. Mano wabitumye gute si pitana mama se bari bari kunsakuriza bambwira gusa nshaka kamunanya ngo ngo barabandirije Ariko mana yanjye karagakecu ngo ni nyoko sinzi ukuntu gateye ntabwo ngiye ndimo kubyenze ibi ntabwo ari ukureba rwose nukorora ngo ntabwo ari ukureba nukorora ngo suku wagakecuru sha uteye nabi nyabusa agakecuru ni nyina wa nyoko di ubu nakumeneye nzagusekura shaho ibeshye funga ibeshye Ibeshye nkozi ibi yakacecu Ibeshye hasi Gira icyo ukora Gira icyo wankora Nzagukubita ariko ngo wagukosora Gira icyo ukora Nzagusekura kandi Ibeshye Ngusekura ubirebe Kariya gakarito naje kwitabwira ngo sano uko nakabuze ahantu hose nge namwe umuntu wange twashakishije nakabuze usuragira ngo nkore iki ushatse kuvuga ko atari buboneke none sinda gakura hehe usuko numuntu wange namututse namututse kugira ngo ndebe asuko ashaka kuba yakinze yakibya kansubize urumva kubwego nabwiye ngo nasohoka agende nyine nimba natakabona ubwo surumva gakarito rwo kaba kagiye hehe umva rero nkubwire ikintu ni kimwe cyonyine nongire kubonana nawe nyuma y'amasaha abiri agakarito nkabone hano Thank you.
Ese biti kuri kundeba umuntu utanze. Ntacyo. Ahubwo niba nkubwira urugaza. Ariko se mwababyeyi ubu buri munsi induru zanyu za buri munsi monesta arambiranye ibirego byanyu bya buri munsi bimaze kumbyimbya umutwe ariko ubundi reka mbabaze ubundi mupfiki ntago mujya mumenya ko mwaboneye izuba rimwe ntago muziko muri amarasamwe ese nta nubwo muziko muri n'impanga ikintu mupfa ni iki koko cya buri munsi niki cyabakamuye mu rukundo nk'abantu bavukana mwabaye iki njye birego byanyu ndabihaze rwose urarangije wabajije uyu si wowe wazanye udutiku wowe uranyorohera wowe si ishyanura ariko ndabona mwese nta n'umwe woroshye ubundi ikintu mupfa ntabwo ndagisobanukirwa ubungubu ndabona mwese nta n'umwe woroshye ngerayo dore inama nabagira kugira ngo mujye kugera mu buyobozi mwana ni imiryango mwana ni n'abaturanyi ndumva icyaba cyiza mwatandukana buri wese agahunda amahoro dutandukane uyu nguyu ntabwo agira aho aba ni njye umucumbikiye mbana nawe wowe iyo waba ucumbikiye muzu wamfuna ngacaho umva muceceke ndumva ibyanyu bimaze kurenga bimaze gufata indi ntera ndumva ibyanyu bidashobotse inama naba mumvira mugende ibyanyu tuzabyigaho mwihute musohokera umva rero Olga nta kindi dushaka ko tuganira sibyo cyambere ugomba kumenya njye ndi musaza wawe ibi ngibi byose uri kwigira niki ni itaki y'itabi reka nkubwize ukuri njye nanyweye itabi imyaka itatu kugira ngo ndiveho byaranguye urabizi n'imyaka namaze mu rugo ariko iyo nkubonye uri muri ibi ngibi birambabaza itabi ushatse warireka nushaka n'inzoga tuzatuzisangira cyanze ariko mbabarira ukitabi purize umva njye ujye umbabarira narinywa n'iryanjye n'iryo uryigurira kandi n'ubuzima bwanjye rero mbabarira Yorwa ntabwo nanze kuryigurira ariko ndi kukubwira ububi bwaryo ikindi kandi njye ndi musaza wawe iyo mbibone wigira gutya birambabaza biranansebya unabimenye mu rugo nta kintu wabuze mama nta kibazo afite kuki ushaka kwitwara gutyo si nibyo ngibyo uzajya urumbwira wowe mpora mbikubwira ariko nzakomeza mbikubwire ko ntago umva muko zana iby'abandi bitaraba nabi ibiki se wowe ese aya masiro urimo unshiraho ntagiye nyitayeho ndakubwiye ngo zana iby'abandi bitaraba nabi aka gakarito ntituzi ikirimo njyewe ndagashaka reka kandi ntuyaragashaka okay nituza aho tuzagasanga oh, yeah.